Umugani wa Nyiramwiza wa Nkubito. Habayeho umusore asaba umukobwa, aramurongora, maze bamaranye igihe babyara umwana w'umukobwa, bamwita Nyiramwiza wa Nkubito. Maze Nyiramwiza amaze kumenya kugenda, nyina arapfa. Nuko amaze gupfa, se wa Nyiramwiza wa Nkubito ashaka undi mugore, nawe bamaranye igihe babyara undi mwana w'umukobwa, bityo baba babaye abakobwa babiri. Nuko abana bombi barakomeza barakura, ariko Nyiramwiza wa Nkubito agafatwa nabi na mukase. Ariko nubwo Nyiramwiza wa Nkubito yafatwaga nabi, ntibyamubujije gukurana ubwiza buhebuje kurusha wa mukobwa wa mukase. Bukeye mukase wa Nyiramwiza ararika abandi bakobwa bo ku musozi yari atuyeho ngo bazajyane n'uwe kwicisha imanzi z'ubwiza mu ishyamba rya Manyinya na Maganyiro. Nyiramwiza yarabimenye, maze nawe ashaka kujyana nabo, maze mukase aramubuza, amubwira ko batagomba kugenda bose kugira ngo adasigara wenyine. Ubwo kwari kugira ngo Nyiramwiza wa Nkubito atajya kwicisha imanzi z'ubwiza, maze akazarusha ubwiza wa wundi wa mukase. Nuko Nyiramwiza wa Nkubito abibika ku mutima, maze ahengera ku munsi bari bugende, akora ku nkoni ye no ku rusokozo no ku mavuta, abiraza hafi ye kugira ngo naza kugenda mu gitondo bajyane, mukase atabizi. Nyiramwiza wa Nkubito yakangutse asanga bamusize, ariko ntiyacika intege, ahubwo afata bya bindi arahaguruka, aragenda arabakurikira. Ageze ku musozi asanga bararengwa ku wundi, maze arabahamagara ati: "Yemwe mwa bakobwa mwe bajya kwicisha imanzi z'ubwiza, nimunsige, nanjye nabakurikiye, turajyanye." Nuko ba bakobwa he kumurinda, maze bakiruka baramusiga. Nyiramwiza wa Nkubito amaze kubona ba bakobwa bamusize, atakibashije kubashyikira, agahinda karamufata, yicara hasi ararira. Akiri aho haza umuntu w'umugenzi aramuhamagara, arahamusanga, aramubaza ati: "Wa mwana wanjye we, ko ufite agahinda kandi ukaba ufite amaganya menshi, wabitewe n'iki?" Nuko Nyiramwiza wa Nkubito aramubwira ati: "Mukadata yanze ko njya kwicisha imanzi z'ubwiza. Abakobwa twari kujyana yababwiye ngo bansige, none nabuze aho nazicisha." Nuko uwo mugabo abyumvise aramubwira ati: "Kuramo uruhu uryame ugaramye." Nuko umugabo arazimuca, arongera aramubwira ngo yubike inda, nabwo arazimuca, aramurangiza umubiri wose. Nuko aramubwira ati: "Maze rero nugera mu rugo ntuzagire umuntu ubibwira, yaba umugabo uzashaka cyangwa mukaso ntuzabimubwire, yewe n'umwana uzabyara ntuzabimubwire." Nuko Nyiramwiza ageze mu rugo, se aramubaza ati: "Mbese mwana wanjye, izo manzi waziciwe nande?" Nuko Nyiramwiza wa Nkubito amubwira ko yaziciwe n'umugabo wita Sarusi Uruyenzi. Bukeye mukase nawe yitegereza imanzi za Nyiramwiza, maze bimwanga mu nda, aramubaza ati: "Ese izo manzi waziciwe nande?" Umwana aramwihorera, yanga kumubwira. Nuko akomeza kumwinginga ngo amubwire uwamuciye imanzi, ariko umwana aramutsembera, yanga kumena ibanga. Nibwo mukase amubwiye ati: "Ngaho mbwira uwaguciye izo manzi, ndaguha ku mata y'inka za so." Nyiramwiza wa Nkubito aramusubiza ati: "Amata utampaye kare wibutse kuyampa ubu?" Mukase bimurya mu nda, maze akoranya abantu ngo babaze Nyiramwiza wa Nkubito uwamuciye imanzi z'ubwiza. Abantu bamaze gukorana, Nyiramwiza wa Nkubito aranga, ababera ibamba, yanga kumena ibanga rye. Mukase bimuyobeye, maze ashaka abagabo bafite ingufu, nuko arabaguririra, abatereka amayoga ndetse anabagabira inka nyinshi, maze baranezerwa. Nuko arababwira ati: "Mujyane Nyiramwiza wa Nkubito mu ishyamba rya Manyinya na Maganyiro, rimwe ritagira amazi ntirigire umuriro, hanyuma mumubaze uwamuciye ziriya manzi." Mukase akomeza kubabwira ati: "Maze nakunda akababwira uwazimuciye muzamugarure, naho niyanga muzamwicireyo." Nuko ba bagabo b'impatanwe bajyana Nyiramwiza wa Nkubito mu ishyamba rya Manyinya na Maganyiro, ritagira amazi ntirigire umuriro. Nuko baca urushingo, bakuramo igishirira, baracana, botsa inyama. Barangije banywa no ku nzoga yabo y'impamba. Barangije baca amahwa y'iminyonza, bakubita Nyiramwiza wa Nkubito, arataka cyane. Bakimukubita nibwo Nyiramwiza yumvise amayombo y'imbwa avugira kure cyane, maze arasakuza cyane ati: "Yemwe bahigi bahigira mu ishyamba rya Manyinya na Maganyiro, nimutabare, Nyiramwiza wa Nkubito aragiye." Abakubitaga Nyiramwiza wa Nkubito ntibabyitayeho, bakomeje kumukubita, maze yongera kumva amayombo y'imbwa avugira mu ishyamba, arongera aratabaza cyane ati: "Yemwe bahigi bahigira mu ishyamba rya Manyinya na Maganyiro, nimutabaze, Nyiramwiza wa Nkubito arapfuye." Umuhigi mukuru abwira bagenzi be ati: "Nimufate imbwa amayombo, twumva ako kanyoni kavuga ngo tugatabare." Ubwo abahigi b'inkwakuzi baba barahageze, maze basanga ba bagabo barimo gukubita Nyiramwiza wa Nkubito. Bati: "Mbe mwa bagabo mwe, uwo mwari muramuziza iki?" Nuko ba bagabo bakubita Nyiramwiza barababwira bati: "Bamuduhaye ngo tumukubite kubera ko yanze kubwira mukase uwamuciye ziriya manzi z'ubwiza." Bakivuga ibyo, umuhigi mukuru nyirimbwa z'amayombo aba arahageze, arababaza ati: "Yemwe mwa bagabo mwe, uyu mukobwa arazira iki?" Nuko barabimutekerereza, maze umuhigi mukuru ategeka kwica abo bishi bose, ariko basigaza umwe, bamuca ugutwi, bamumena ijisho, bamuca ukuboko ngo azagende avuga uko byagenze. Umuhigi mukuru ategeka guheka Nyiramwiza wa Nkubito, maze baramuheka, maze arababwira ati: "Nimumugeza mu rugo mumwuhagire, mumusige, ejo nzasubira guhiga, ningaruka muzamunyereke." Nuko umukobwa baramwuhagira, baramusiga. Nyirimbwa z'amayombo aho ahindukiye avuye guhiga asanga umukobwa yarakize, nuko aramurongora, barabana. Nyiramwiza wa Nkubito n'umugabo we bamaranye igihe, babyara abana, umukobwa n'umuhungu. Maze abo bana bamaze kwigira hejuru, bakajya bahora babaza nyina uwamuciye imanzi n'ubwo bwiza aho yabukuye, ariko nyina akanga kubabwira. Nuko se w'aba bana arababwira ati: "Umva shahu bana banjye, muzamubaze uwamuciye ziriya manzi, maze niyanga kubibabwira muzarire muhwere." Nuko abana baramubaza, ariko Nyiramwiza yanga kubabwira. Nuko abana bararira, barahwera. Nuko Nyiramwiza abonye ibyo bibaye, agahinda karamwica, ati: "Ese mwimanyi, ubu ndazira iki ko ntatutse abakuru? Ikindi kandi sinasuzuguye abakuru. None ubu ndazira iki, Mana yanjye, ko mbuza abana Imana yampaye?" Mu gihe Nyiramwiza wa Nkubito arimo abivuga, maze haza umushyitsi uturutse mu irembo, ati: "Yemwe bene urugo, muraho?" Maze Nyirimbwa z'amayombo aho yicaye ku muryango ati: "Kaze neza mushyitsi utugendereye." Uwo mushyitsi yari Surusu Ruyenzi. Nuko Nyirimbwa z'amayombo amutekereza neza muri make uko ibintu bimeze. Nuko Sarusu Ruyenzi arababaza ati: "Ese wabagarura abana banyu mwamuhemba iki?" Baramubwira bati: "Twamugorora Imana y'inka n'iy'intama." Nuko wa mugabo afata ba bana, arabazura, baba bazima. Nuko aherako ashimira Nyiramwiza wa Nkubito ko yemeye kumubikira ibanga. Nuko abwira Nyiramwiza kuzajya abwira buri wese umubajije wamuciye imanzi n'aho yakuye ubwiza. Nuko abwira Nyirimbwa z'amayombo, ariwe nyir'urugo, ati: "Ubu noneho urugo rwanyu rubaye amahoro," ati: "Ariko nyina wundi ni nyina wundi." Maze Nyirimbwa z'amayombo na Nyiramwiza wa Nkubito baratunga, baratunganirwa. Sinjye wahera, hahera umugani. Murakoze inshuti za Rwanda 24. Kurikirana uyu mugani, ni umugani ushimishije. Nagira ngo niba aribwo bwa mbere ugifungura cyangwa se ukigera kuri iyi channel ya Rwanda 24, ukore subscribe ndetse uduhe na comment, utubwire umugani w'ubutaha tuzagucira, kugira ngo dukomeze dukorane kandi tubagezeho ibibanezeza. Murakoze, mwari kumwe nanjye Mombasa. Bye bye.